Abanyamakuru birukanwe muri RBA, impamvu bamwe basezeye abandi bikarangira birukanwe nta nteguza. Ruswa niyo yabiteye, ndaje mbibagezeho gatanu kuri gatanu, amakuru yizewe. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru, Pero TV hapi. Impamvu rero abanyamakuru benshi basezeye muri RBA n'abirukanwe. Abe abasezeye hazamo Gerard Mbabazi na Anita Pendo, hakazamo Muhire Munana na Mwanafunzi, abo ni abagiye mbere. Abandi banyamakuru birukanwe nta nteguza, birukanwe nabi cyane ni Axel Rugangura na Reagan Rugaju. Aba ni bo abanyamakuru bakomeje gutitiriza birangira birukanwe. Imidugararo yatumye RBA cyangwa se ubuyobozi bwa RBA, iki kigo cy'itangazamakuru mu Rwanda, gisimbuza abakozi bose bagikoragamo, ni irihe banga cyangwa se n'iyihe mpamvu yabiteye? Ikibyihishe inyuma ni ikihe? Ikibyihishe inyuma ni ruswa, aho zimwe mu modoka za RBA abenshi abagabo bari bafite abakobwa cyangwa se aba ex ku ruhande, abakobwa birira ibinyoni bakazajya bagenda bagakora imiti, barangiza bagatanga ikarita ya RBA, izo modoka z'abo bakobwa babo batereta, noneho bakagenda bakanywesha kuri sitasiyo, noneho ibyo byose RBA ikabyishyura. Ikindi abanyamakuru bahabwaga misiyo ntibagende mu cyiciro cya RBA, ahubwo bakagenda ku giti cyabo, iyo misiyo umunyamakuru akayikora ku giti cye, akayikora muri bizinesi ye, noneho RBA ikaza kwishyura izi ko yishyuye muri bizinesi yayo ya RBA y'itangazamakuru, kandi ari umunyamakuru ahubwo wikoreye inyungu ku giti cye, akunguka na RBA ikamuhemba. Ibyo nibyo bihombo, niho byaturutse cyane, ni nayo mpamvu bagiye basimbuza abanyamakuru byihuse. Aba banyamakuru birukanwe nta nteguza, Axel Rugangura na Reagan Rugaju, ni abanyamakuru bakomeje gutitiriza kubera ko nta plan B bateguye nka Gerard Mbabazi cyangwa se Muhire Munana na Mwanafunzi. Muzi ko bafite YouTube channel zabo bari barateguye kare, bo babikoraga neza cyane ku buryo igihe bazabirukanyira cyangwa bakabirukana, bakabirukankana, noneho bo bahise bafata bizinesi zabo bahita baziboostinga, ubu ngubu babayeho neza nta kibazo. Nawe niba uri mu kazi, kora plan B, ukore. Niba ukorera undi muntu, isaha n'isaha ashobora kukwirukana. Murabona ko babikoze neza, ubu bararyoshye, ariko aba ngaba birabasaba gushakisha akandi kazi. Iyo ushakishije kandi utaragateguye, utarateganyije, ziba ari risk nyinshi cyane. Ikindi ni ubusambanyi burimo.